Bavandimwe bakunzi ba radio Ikamba ndabasuhuje muri kumwe nanjye Jean Paul Ntagara uyu munsi kwa gatanu tariki 25 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2020. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe kuri radio Ikamba kuko nkuko musanzwe mubizi ubundi nta kiganiro tugera kwa gatanu, ariko uyu munsi byabaye special kubera ikiganiro twabateguriye uyu munsi. Nkuko rero musanzwe mubizi radio Ikamba ikaba ari ijwi rya Muvuma ya RRPM Inkundura. Iyo Muvuma rero ikaba imaze igihe kinini, iminsi myinshi yikusanya yiyegeranya. Uyu munsi bakaba bashyize ku mugaragaro umwana akaba yavutse, akaba yiswe izina ari ryo nyine rya Muvuma ya RRPM Inkundura, ari byo bishatse kuvuga Restore Rwanda People's Movement Inkundura. Akaba rero kurwana inkundura, akaba ari ugukora ko dushoboye kose kugira ngo tubashe kugarura demokarasi, ubwisanzure mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Turaza rero mu kanya gato kagiye kuza kubagezaho ko iyo mihango yakurikiranye, kuko nkuko musanzwe mubizi ntabwo abantu uyu munsi kuri iki gihe bahura. Hakaba habaye kwifashisha ikoranabuhanga kugira ngo iyo Muvuma ijye ku mugaragaro. Akaba rero turi bubagezeho uko imihango yagiye ikurikirana, nkuko mubizi nyine mwifungurwa rya Muvuma izarizo zose cyangwa se izindi association zose, uko bigenda baho gukora declaration, kuvuga imigabo n'imigambi, kuvuga ibyo bazaniye abanyarwanda, igishya iyo Muvuma izanye. Ibyo byose mukaza kubisanga muri iyo mihango uko yagiye ikurikirana. Akaza kubanza ururimi rw'ikinyarwanda. Mu rurimi rw'ikinyarwanda nkuko dusanzwe tubizi nyine akaba ururimi rw'iwacu. Tukaza kurikiza ururimi rw'icyongereza, ururimi rw'amahanga ariko rukoreshwa mu Rwanda, n'ururimi rw'igifaransa rukomeje kugenda rucibwa mu Rwanda, ariko twebwe nka RRPM Inkundura, nka radio Ikamba, tukaba twishimiye ko iyo Muvuma yashyizemo ururimi rw'igifaransa, kandi ikaba ari mu by'ingenzi izashyira imbere kugira ngo urwo rurimi rwongere rugire agaciro rwari rufite mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Nka rero mbashimiye kuba mugiye gukomeza gukurikirana iyo mihango. Nta kiganiro turi gukora uyu munsi, kwari kugira ngo gusa tubamenyeshe ko ibiganiro bya radio Ikamba bikomeje, ariko kandi no kwishimira nyine ko noneho ubona kwita ke le père fondateur wa radio Ikamba ariwe RRPM Inkundura yasohotse ku mugaragaro. Mukomeze rero mukurikirana ibiganiro byacu uko tukunda kubibagezaho, kandi tuzakomeza kubibagezaho, ndetse bigiye no kwiyongera kubera yuko tubonye nyine izo mbaraga zindi zije kutwunganira. Mukomeze mugire ibihe byiza. Mwari kumwe nanjye Jean Paul Ntagara nkuko musanzwe mubizi ubagezaho ibiganiro kuri iyi radio Ikamba. Turi kumwe ngaho mukurikire uko imihango yagenze mu gufungura ku mugaragaro Muvuma ya RRPM Inkundura, Muvuma izahuza abanyarwanda bose mu moko yose, mu madini yose, nta kuvangura, yaba ubwoko, yaba idini, yaba igitsina. Sinagenda ariko nanone ntabibukije ko nyine ubwo Muvuma ifunguwe kaba hagiye kubaho imihango yo kuyishyira ku mugaragaro, ko mu buyobozi bwa radio Ikamba tubategurira ikiganiro special kizahuza abayobozi b'iyo movement aho baherereye hose. Tukazahurira hano muri studio za radio Ikamba kugira ngo basobanurire abanyarwanda noneho mu buryo burambuye imigabo n'imigambi yabo, icyo bafite bazamarira abanyarwanda, n'igishya bazanye muri iyi nkubiri, muri iyi nkundura ya politike yo guhangana n'ubutegetsi bw'agatsiko. Nkaba rero ntagenda nyine ntababwiye ko icyo kiganiro tukibategurira mu cyumweru gitaha. Abakunzi bacu komeze mukurikirana ibiganiro byacu, tuzabamenyesha
umunsi n'isaha kugira ngo mubashe kwibariza ibibazo abayobozi batandukanye ba RPM Inkundura. Twebwe tuba turi hose kandi twemera ko abanyarwanda bakwiye kumenya abayobozi babo ndetse bakanababaza ibibazo. Navuga abanyarwanda bari muri RPM Inkundura n'abandi bose bifuza kuyinjiramo kugira ngo babashe kumenya uko RPM ikora nuko yakira abanyamuryango. Mugire rero ibihe byiza nimukurikirane uko imihango yagenze. Mwari kumwe nanjye Jean Paul Ntagara. Nimucyo twambare kubimenya, ubu nahisemo zatwazanganinde. Nushaka umurikire mu runana rw'imihigo, tuyishinge turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza, ubutabera n'amahoro, urukundo n'ubupfura, ubukire bwange ibyo ntabugaya numbeho. Nuteranya buzuye uguratatana imfura, niba uhora utanya amoko ngo abantu bamashane, nusumbanya n'uturere uribagira wifashe numbeho. Niba utunzwe nta ruswa ukura mu baturage, niba useka uwabuze hirya akabura no hino, niba uneguza amazuru ukazura umugara numbeho. Nimucyo twambarire kubimena, ubu nahisemo nzatwazanganinde. Nushaka umurikire mu runana rw'imihigo, turishinge turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza, ubutabera n'amahoro, urukundo n'ubupfura, ubukire bwange ibyo ntabugaya numbeho. Niba ishyari riri kuzonga ugatera urubukize, ugashengurwa n'agahinda iyo ubonye abahiriwe, urwara urutoki uwundi urundi rubuze mu bupfura numbeho. Niba unebwa ntukore ngo uzatungwa no gusaba, niba unyereza ibyo ushinzwe ngo ugurirwa naho, urateshuka inzira y'intore ugura umunyoni mubi numbeho. Nimucyo twambarire kubimena, ubu nahisemo nzatwazanganinde. Nushaka umurikire mu runana rw'imihigo, turishinge turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza, ubutabera n'amahoro, urukundo n'ubupfura, ubukire bwange ibyo ntabugaya numbeho. Niba ushinzwe imbaga ukikundiramo bamwe, umugabiye n'umukundo uramugambanira, uraca uduco kandi ashaka kureba udasumbanya numbeho. Niba uri umukobwa
ukishinga bagushuka nibasura umuhungu ugashirira mu maraha urasenya urwo wari gushinga ugashengera utambaye ntumeho nimucyo twambarire kubimena yewe ubu nahisemo nzatwazanga n'imbere nushaka umurikire mu runana rw'imihigo turishinge turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza ubutabera n'amahoro urukundo n'ubupfura ubukire bwange ibyo ndabugaya ntumeho muco mwiza wakuraze ntugatume udindira muri abandi jya utora ibyiza ibifutamye ujugunye nibura bumwe iby'abandi ugatana urwo wambaye ntumeho nimucyo twambarire kubimena yewe ubu nahisemo nzatwazanga n'imbere nushaka umurikire mu runana rw'imihigo turishinge turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza ubutabera n'amahoro urukundo n'ubupfura ubukire bwange ibyo ndabugaya ntumeho Urugaga Nyarwanda Nzahuragihugu Inkundura. Impamvu shingiro. Bavandimwe banyarwandakazi banyarwanda, twebwe abavandimwe banyu baturutse mu moko yose Gatwa, Gahutu na Gatutsi, twebwe abagize Urugaga Nyarwanda Nzahuragihugu Inkundura, tumaze kwitegereza ibibazo by'ingutu bikomeje kuba akande mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kubera ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi, tugasanga ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bukandamiza abaturage bukabacura bufuni na buhoro ku buryo abaturage babaye ibikange. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bwambura abaturage ibyabo bukabyitwarira nta ngurane. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi butegeka abahinzi kurandura cyangwa gutema imyaka yabo bitwaje ko ngo ibihingwa byabo bitajyanye na gahunda y'ubutegetsi. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi buragirisha abaturage inkoni nk'abacakara kandi bari mu gihugu cyabo. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bwima ijambo abaturage mu gihugu cyabo nta kubemerera kwerekana ibitekerezo byabo kubibareba. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bukomeza kwijandika mu bwicanyi mu gihugu no mu mahanga, bwibasira abatavuga rumwe nayo muri politike. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi buririmba ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo na demokarasi mu gihe ari ibinyoma gusa. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi hamwe n'agatsiko gato k'abantu begereye ubwo butegetsi bihariye umutungo wose w'igihugu kandi bagahisha igice kinini mu mahanga aho gushora imari mu gihugu. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi buririmba ubutabera n'umutekano mu gihugu mu magambo gusa. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bwikubiye imyanya mu nzego zose z'ubuzima bw'igihugu, bityo abatabuyobotse ntibabone n'akamanyu.
ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi butesha uburezi ireme mu gihugu, bityo ubwo burezi bukabura ibintu by'ibanze, ndetse ubutegetsi bugahora buhindura ururimi rwigishwamo bitewe n'uko bwaramutse. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi ntibwitaye ku baturage mu rwego rw'ubuvuzi, bityo rubanda rwa giseseka bukabura uko bivuza kandi bitwa ko ngo bafite gahunda ya mituweli bahatirwa kwinjiramo. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi burangwa n'ubushotoranyi ku bihugu by'abaturanyi b'u Rwanda aho gutsura ubucuti n'ubuhahirane, bityo ibyo bikagira ingaruka ku baturage. Ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bunyunyuza imitsi y'abaturage bushyiraho imisoro itanyuze mu mucyo yihishe inyuma y'amazina atandukanye kugeza n'aho basoresha isambu gakondo y'umunyarwanda. Hakaba hari kandi n'ubundi bugizi bwa nabi bwinshi bukorwa n'ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi tudashobora kurondora hano kubera ko tutabona impapuro zo kubyandikaho. Bavandimwe banyarwanda, banyarwandakazi, tumaze kubona ko ibibazo bikomeje kubera abanyarwanda umutwaro uremereye cyane, tumaze kubona kandi abiyita amashyaka akorera mu gihugu ndetse n'amashyirahamwe n'imiryango itegamiye kuri leta batitaye kuri ibyo bibazo byose ngo bagerageze kubishakira ibisubizo bihamye, tumaze kubona ko mu guhangana n'ibyo bibazo by'urusobe bisaba ubufatanye n'abandi biyemeje kubishakira ibisubizo baba bari mu gihugu ndetse n'abandi bakiri mu mahanga, twebwe abagize urugaga Nyarwanda Nzahuragihugu Inkundura twiyemeje gushinga urugaga rugamije gushakira mu maguru mashya umuti biriya bibazo twavuze abanyarwanda bafite. Mu zindi ndimi urugaga rwacu rwitwa Restore Rwanda's People Movement, Restore Rwanda People's Movement, RRPM Inkundura mu Cyongereza, Mouvement du Peuple pour la Restauration du Rwanda, MPRR Inkundura mu Gifaransa. Urugaga Nyarwanda Nzahuragihugu Inkundura rushingiwe mu buhungiro ku itariki ya 25 Nzeri 2020, rukaba rufite icyicaro muri Ottawa mu murwa mukuru w'igihugu cya Canada. Urugaga Nyarwanda Nzahuragihugu Inkundura tuzanye impinduka nyinshi n'imbaraga mu barwanya ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi, kuko tutaje gutega amaboko ahubwo tuzanye yacu ngo tuyahuze n'ayanyu mwese mukeneye impinduka nyayo ngo dufatanye gushyiraho u Rwanda rushya kandi rubereye abaturage barwo bose. Urugaga Nyarwanda Nzahuragihugu Inkundura tuzibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira: gutanga ihumure mu banyarwanda bagasubiza umutima impembero, guca burundu ishyamirana ry'amoko mu banyarwanda bityo bene kanyarwanda bose bakagira amahoro n'uburinganire bungana kandi busesuye, kurekura imfungwa zose za politike no kwishyura indishyi abarenganijwe n'inzego za leta bose, kuzana demokarasi mu gihugu dufatiye ku byiciro bine by'ingenzi ari byo: gushyiraho ingamba zituma habaho kwimakaza ubutegetsi bw'inzego zireba rubanda binyuze mu matora y'abaturage ku buryo butaziguye kandi bigakorwa mu mucyo, no kubahiriza manda ziteganywa n'itegeko nta kurihindura ku mpamvu izo arizo zose. Gushyiraho ingamba zituma inzego eshatu za leta arizo ubutegetsi nshingamategeko, ubutegetsi nyubahirizategeko n'ubutegetsi bw'ubutabera zigenga kandi ntizivangavange. Gushyiraho ingamba zituma igihugu kigendera ku mategeko, hakaba n'ubutabera bwigenga kugira ngo abaturarwanda bose bareshye imbere y'amategeko. Gushyiraho ingamba zirengera uburenganzira busesuye bw'itangazamakuru bwigenga kandi bukimakazwa. Gushyiraho ingamba zituma politiki y'igihugu izira ivangura iryo ari ryo ryose. Kubaka no kubungabunga gahunda nziza y'umutekano w'igihugu igamije gusa kurengera ubusigire bw'igihugu n'abaturage bacyo. Kugururira amarembo impunzi z'abanyarwanda izo arizo zose no kuzakira bya kivandimwe. Gushyiraho ingamba zituma ubukungu bw'igihugu buzahuka kandi bugasangirwa na bose nta guheza. Gushyiraho komisiyo yo gushakisha ukuri ku byabaye mu Rwanda n'ingamba zo kugera ku bwiyunge nyakuri mu banyarwanda.
kurandura ruswa no kurwanya abakoresha umwanya w'ubuyobozi mu nyungu zabo bwite cyangwa binyuranyije n'amategeko, gushyiraho ingamba zishyigikira ubwisanzure bw'amadini n'imyemerere ya buri wese ndetse n'abatagira ibyo bemera, kubaka ububanyi n'amahanga bushingiye ku kwizerana no kubahana n'ibindi bihugu uhereye ku baturanyi mu nyungu rusange, gushyiraho ingamba zituma uburezi mu Rwanda bugira ireme kuko ari bwo shingiro ry'amajyambere arambye, gushyiraho ingamba zo kwita ku buzima bw'abanyarwanda twongera umubare w'abaganga, amavuriro ndetse no kubegereza imiti, kugenzura ko nta muturarwanda usenyerwa bitagamije ibikorwa rusange bifitiye rubanda akamaro, no kugenzura niba abimuwe bose babanje guhabwa ingurane ikwiye iteganywa n'itegeko, gushyiraho ingamba zituma umuhinzi ahinga akurikije icyo umurima we weramo kandi ku bushake bwe, ahubwo agafashwa kubona imbuto nziza n'inama z'abashinzwe ubuhinzi, gushyiraho ingamba zigamije kugaruza umutungo w'igihugu wanyerejwe ukajyanwa hanze, no guha imbabazi abazemera bose kuwugarura wose, gukuraho imisoro yose idasobanutse inyunyuza imitsi y'abaturage mbere na mbere duhereye ku musoro w'isambu kanani gakondo k'umunyarwanda. Vijoni, icyerekezo, kugirirwa igihugu cyubakiye kuri demokarasi aho abaturage bahabwa ijambo bagahabwa ubushobozi buhagije mu kwiyubakira ubukungu ndetse no kugena imiyoborere y'igihugu cyabo uko babyiyumvamo, no gukunda igihugu bitarangwamo amakimbirane ashingiye ku moko cyangwa se ku turere. Mission, umugambi, gushishikariza abanyarwanda bose guhagurukira rimwe bagafatanya kubohora igihugu cyabo. Goal, intego, kubaka igihugu gitekanye kibereye abanyarwanda bose, cyubahiriza uburenganzira bwa kiremwamuntu kandi kibana neza n'amahanga. Devize, amatwara, amahoro, ubutabera, iterambere. Urugaga Nzahuragihugu Inkundura, abo tutari bo. Ntabwo turi ishyaka rya politiki, ntabwo turi muvoma ishingiye ku kimenyane, ubwoko, akarere cyangwa idini, ntabwo tubogamiye ku ishyaka iryo ari ryo ryose. Ibyo twemera bidasubirwaho ko u Rwanda ari inyabutatu y'abahutu, abatutsi n'abatwa. Twemera ko amahoro n'umutekano w'igihugu bibonerwa mu kubahana no kubana neza mu bumwe n'ubworoherane. Twemera tudashidikanya ko amahoro n'umutekano bw'igihugu bishobora kugerwaho gusa ari uko binyuze mu kubahana kw'abanyarwanda no kubana mu mahoro haba mu gihugu ndetse no mu mahanga. Twemera ko imbabazi zunga kurusha ibihano no guhora. Twemera ko demokarasi, kubahiriza amategeko n'uburenganzira bwa muntu ari byo nkingi ya mwamba abanyarwanda tugomba kubakiraho. Twemera ko kwandika amateka y'igihugu cyacu no kuyavuga uko ari nta kuyogoreka ari byo bizacyubaka. Twemera ko dushobora kubohora u Rwanda rugahinduka ishema ry'abanyarwanda bose. Tubyikoreye uyu munsi, ejo ni ugukererwa. Bikorewe Ottawa muri Canada tariki ya 25 Nzeri 2020. Abashyize umukono ku ishingwa ry'urugaga Nyarwanda Nzahuragihugu Inkundura. Uwa mbere, Monsieur Jean Paul Ntagara. Uwa kabiri, Monsieur Frank Nzabarinda. Uwa gatatu, Revera Isata Mugema. Uwa kane, Monsieur Putin Ruzindana. Uwa gatanu, Madame Flora Karenzi. Uwa gatandatu, Madame Teddy Urugambwa. Uwa karindwi, Monsieur Alphonse Safari. Uwa munani, Madame Ortes Asifiwe. Uwa cyenda, Monsieur Asumani Muvuzankwaya. Uwa cumi, Monsieur Jean de Dieu Rutayisire.
Dear Rwandan compatriots, we, your brothers and sisters of all ethnic groups, of Hutus, Twas, and Tutsi, we, the members of Restore Rwanda People's Movement, RRPM Inkundura, after examining the crucial and endemic problems that persist in our country under the RPF Inkotanyi regime, and having found the following: the RPF Inkotanyi regime oppresses Rwandans' population by making them exploitable endlessly to such an extent that Rwandans live constantly in visceral fear, and which is of a hair trigger reaction. The RPF Inkotanyi regime monopolizes the goods and services of the population for its own benefits without any compensation. The RPF Inkotanyi regime continuously assassinates Rwandans in the country and abroad, most often those considered to be political dissidents. The RPF Inkotanyi regime rules Rwanda with an iron fist and treats its citizens like slaves. The RPF Inkotanyi regime orders the farmers to uproot or cut their crops on the pretext that those crops do not concord with the government's economic planning. The RPF Inkotanyi regime treats a large part of its population as second-class citizens in their own country by not giving them the right to word or the freedom of expression and the word to express their ideas on the policies that concern them. The RPF Inkotanyi regime sings about freedom of expression and democracy in the country while it saw only window dressing. The RPF Inkotanyi regime, as well as a small nucleus of individuals who are close to the power, monopolize all the country's wealth and hide the largest part of it abroad without any, at least, investing in the country. The RPF Inkotanyi regime screams from the rooftops about justice and security reigns everywhere in the country while it's all fiction. The RPF Inkotanyi regime monopolized all the positions in all spheres of national life, leaving no crumbs for those who do not court or follow them. The RPF Inkotanyi regime disregards the education system in the country by depriving it of the basic elements and by changing the language of learning according to the mood of the day. The RPF Inkotanyi regime does not care at all about the population in the medical field, so that the ordinary citizens are constantly deprived of medical care despite the mutual health insurance mutual program to which they are forced to contribute. The RPF Inkotanyi regime is characterized by provocations against the neighboring countries rather than cultivating friendship, good neighborliness, and trade, and this negatively affects Rwandans. The RPF Inkotanyi regime undermines any development efforts on the part of the population by imposing on it surcharges of all kinds and under various names, even to the point of taxing the traditional piece of land of Rwandans that acquired by inheritance, and many other nuisances that and evil of the RPF Inkotanyi regime, which cannot be enumerated here for lack of space. Dear Rwandan compatriots, having seen that these endemic problems continue to place a heavy burden on Rwandans and which must be really brought to an end, after having also noted that the political parties operating in Rwanda alongside the RPF Inkotanyi, as well as the members of the Rwandan civil society, are not interested in finding a lasting solution to these problems, after finally having noted that resolutions of these inextricable problems rarely, imperatively, to cooperate with other people committed to these findings, also solutions, whether those operating in the country as such or those operating outside our country. We have decided to create this People's Movement for Restore Rwanda, RRPM Inkundura,
a movement in order to find solutions to the problems we have mentioned and which are of concern to Rwandans. In other languages, we are known as Mouvement du Peuple pour la Restauration du Rwanda, that's in French, MPRR, Inkundura, and Urugaga, Nyarwanda, Nzahuragihugu, Inkundura in Kinyarwanda. Restore Rwanda's People's Movement, RRPM Inkundura, was founded in exile on the 25th of September 2020 at its headquarters in Ottawa, capital of Canada. RRPM Inkundura brings a lot of forces in support of the opposition of the RPF Inkotanyi regime. So far, as we are not coming empty-handed, but on the contrary, we intend to join forces with you to work for the advent of a new and reconciled Rwanda. The RRPM Inkundura action plan is based on the following main points: establish lasting peace for all and bring comfort to all Rwandans so that they can finally experience peace. End the ethnic conflict in Rwanda so that all Rwandans breathe peace and equality. Release all political prisoners and compensate all Rwandans and foreigners who have suffered all kinds of injustices at the hands of the institutions. Institute democracy based on its four main components, namely, set up measures to promote an establishment of political institutions through free, direct, and transparent elections in accordance with a number of the terms provided by the law and without modification of any reason whatsoever. To establish strategies capable of making the three branches of power independent and non-interfering, namely the legislature, the executive, and the judiciary. To set up measures to promote and guarantee the rule of law and the independence of the judiciary so that all Rwandans are equal before the law. To set up measures aimed at granting the right of freedoms and freedom of expression as well as the independence of press and the media. To set up strategies capable of preventing and stopping any policy of discrimination or favoritism whatsoever it may be. To build and maintain a good national security system aimed solely at the protection of the sovereignty of the country and its population. To open the doors to all Rwandans refugees and welcome them with open arms. To establish strategies to ensure that the national economy develops and is shared among all Rwandans without exclusion. To set up Truth and True Reconciliation Commission among Rwandans. To eradicate corruption and fight against the use of public office in self-interest or in violation of the law. To establish strategies that protect religious freedom, other beliefs and non-beliefs. To build good international relations based on trust and mutual respect with other nations, starting with neighboring countries in the public interest of Rwandans. To implement strategies that build quality education as a foundation for sustainable development. To set up strategies aimed at healthcare for all by increasing the number of nursing staff, doctors, and by building more hospitals and by making access to medicine available. Ensure that no property belonging to an inhabitant of Rwanda is destroyed by the administration except for reasons of public interest, and ensure that all evicted owners receive beforehand adequate compensation in accordance with the law. To establish strategies that allow the farmer to plant crops according to his or her choice based on what grows best in his or her field, and help him obtain better seeds and advice from agricultural officials. To set up strategies to recover the financial resources stolen and placed abroad and absorb all those who will agree to bring home all that they have looted. To eliminate all the unexplained taxes
which afflicts the population, and more urgently, the tax on the traditional property of Rwanda. Restore Rwanda People's Movement, RRP Inkundura's mission is to encourage all Rwandans to stand up as one and work together to liberate their country. The vision is to institute a democratic regime favoring a market economy where Rwandans shape their own economy and determine the governance of their country in a patriotism free from racial and regional tensions. The goal is to build a safe country for all Rwandans, respecting human rights and living in harmony with all members of the international community. Our motto is peace, justice, and progress. Who we are not. We are not a political party. We are not a movement based on nepotism, ethnicity, religion, or region. We are not subservient to any political party whatsoever. What we believe in. We firmly believe that Rwanda is a triptych woven in one piece and composed of Hutus, Tutsis, and Twas. We firmly believe that national peace and security can only be achieved through mutual respect of Rwandans and peaceful national and international coexistence. We firmly believe that forgiveness is more effective than punishment and revenge. We firmly believe that democracy and the establishment of the rule of law and respect of human rights are the cornerstone in which Rwanda must be built. We also believe that our country cannot be built without a writing and a narrative of its history without distortion. We firmly believe that we have the power to free Rwanda from its demons so that it becomes the pride of all Rwandans. It's done in Ottawa, Canada, September 25th, 2020. The signatories of the statutes of this Restore Rwandan People's Movement are RRP Inkundura, Mr. Jean-Paul Ntagara, Mr. Frank Nzabarinda, Reverend Isata Mujema, Mr. Putin Ruzindana, Mrs. Flora Karenzi, Mrs. Teddy Urugambwa, Mr. Alphonse Safari, Mrs. Hortense Asifiwe, Mr. Osman Muvuzankwaya, and Mr. Jean Dodier Rutaisire. Mouvement du peuple pour la restauration du Rwanda, MPRR Inkundura. Raison fondamentale. Chers compatriotes, Rwandaises et Rwandais, nous, vos frères et sœurs, Hutus, Twa et Tutsis, membres du mouvement du peuple pour la restauration du Rwanda, MPRR Inkundura, après avoir examiné les problèmes cruciaux et endémiques qui persistent dans notre pays sous le régime du FPR Inkotanyi et ayant trouvé ce qui suit, le régime du FPR Inkotanyi opprime le peuple en le rendant taillable et corvéable à merci, à tel point que les Rwandais vivent constamment dans une peur viscérale et qui est à fleur de peau. 2. Le régime du FPR Inkotanyi accapare à son profit les biens et services de la population sans aucune compensation. 3.
Le régime du FPR Inkotanyi se livre sans arrêt à des assassinats des Rwandais dans le pays et à l'étranger contre des dissidents politiques. 4. Le régime du FPR Inkotanyi dirige le Rwanda d'inimé de fer et traite ses citoyens comme des esclaves. 5. Le régime du FPR Inkotanyi ordonne aux cultivateurs d'arracher ou de couper leurs récoltes sous prétexte que leurs plantes ne répondent pas à la planification économique du régime. 6. Le régime du FPR Inkotanyi traite une grande partie de sa population comme des citoyens de seconde zone dans leur propre pays, en ne leur accordant aucune parole pour exprimer leurs idées sur les politiques qui les concernent. 7. Le régime du FPR Inkotanyi chante la liberté d'expression et la démocratie dans le pays alors que ce n'est que de la poudre aux yeux. 8. Le régime du FPR Inkotanyi ainsi qu'un petit noyau d'individus proches du pouvoir accapare toutes les richesses du pays et cache la majeure partie à l'étranger sans au moins faire de l'investissement dans le pays. 9. Le régime du FPR Inkotanyi crie sur les toits que la justice et la sécurité règnent partout dans le pays alors que ce n'est que de la fiction. 10. Le régime du FPR Inkotanyi a accaparé sur tous les postes dans toutes les sphères de la vie nationale en ne laissant même pas de miettes à ceux qui ne le courtisent pas. 11. Le régime du FPR Inkotanyi brade l'éducation dans le pays en la privant des éléments fondamentaux et en instituant la langue d'apprentissage selon l'humeur du jour. 12. Le régime du FPR Inkotanyi ne se soucie nullement de la population dans le domaine médical, de sorte que de simples citoyens sont privés de soins médicaux et c'est malgré le programme de la mutuelle auquel ils sont forcés d'adhérer. 13. Le régime du FPR Inkotanyi se caractérise par des provocations contre les pays voisins plutôt que de cultiver l'amitié, le bon voisinage et l'échange commercial, et cela affecte négativement les Rwandais. 14. Le régime du FPR Inkotanyi mine tout effort de développement de la population en lui imposant des surtaxes de toutes sortes et sous diverses appellations, et ce jusqu'à même taxer le lopin de terre traditionnel des Rwandais acquis par héritage. Beaucoup d'autres nuisances et malfaisances du régime du FPR Inkotanyi ne peuvent pas être énumérées ici, faute d'espace. Chers compatriotes rwandaises et rwandais, après avoir constaté que ces problèmes endémiques continuent de constituer un lourd fardeau pour les Rwandais et qu'il convient d'y mettre fin, après avoir également constaté que les partis politiques opérant au Rwanda et aux côtés du FPR Inkotanyi, de même que les membres de la société civile rwandaise, ne se sont pas intéressés à trouver une solution durable à ces problèmes, après en fait avoir constaté que la résolution de ces problèmes inextricables l'envoie impérativement à la coopération avec d'autres personnes engagées à trouver des vraies solutions, que ce soit ceux opérant dans le pays ou ceux opérant à l'étranger, nous avons décidé de créer ce mouvement du peuple pour la restauration du Rwanda, MPRR Inkundura, afin de trouver des solutions aux problèmes que nous avons évoqués et qui préoccupent les Rwandais. En d'autres langues, notre mouvement s'appelle l'Istol Rwanda People's Movement, LRPM Inkundura en anglais, et
Urugaga Nyarwanda, Nzahuragihugu, Inkundura en Kinyarwanda. Le mouvement du peuple pour la restauration du Rwanda, MPRR Inkundura, est fondé en exil le 25 septembre 2020 à son siège social à Ottawa, capitale du Canada. MPRR Inkundura apporte beaucoup de force en appui à l'opposition au régime du FPR Inkotanyi dans la mesure où nous ne venons pas les mains vides, mais au contraire, nous avons l'intention d'unir nos forces aux vôtres pour œuvrer à l'avènement des Rwanda nouveaux et réconciliés. Le plan d'action du MPRR Inkundura est basé sur les principaux points après. 1. Instituer une paix durable pour tous et apporter du réconfort à tous les Rwandais pour qu'ils connaissent en fait la tranquillité. 2. Mettre fin au conflit ethnique au Rwanda afin que tous les Rwandais respirent la paix et l'égalité. 3. Libérer tous les prisonniers politiques et indemniser tous ceux qui ont subi toutes sortes d'injustices de la part des institutions étatiques. 4. Instituer la démocratie en nous basant sur ces 4 composantes principales, à savoir mettre en place des mesures pour promouvoir l'établissement des institutions politiques au moyen d'élections libres, directes et transparentes dans le respect des mandats prévus par la loi et c'est sans modification pour quelque raison que ce soit. Établir des stratégies capables de rendre indépendantes et non interférentes les 3 branches du pouvoir, à savoir le législatif, l'exécutif et le judiciaire. Mettre en place des mesures visant à promouvoir et à garantir l'état de droit et l'indépendance de la magistrature afin que tous les Rwandais soient égaux devant la loi. Mettre en place des mesures visant à accorder de plein droit la liberté d'expression ainsi que l'indépendance de la presse et des médias. 5. Mettre en place des stratégies capables de prévenir et d'arrêter toute politique de discrimination et de favoritisme, quelle qu'elle soit. 6. Bâtir et maintenir un beau système de sécurité nationale visant uniquement la protection de la souveraineté du pays et de sa population. 7. Ouvrir les portes à tous les réfugiés rwandais et les accueillir à bras ouverts. 8. Établir des stratégies pour faire en sorte que l'économie nationale se développe et soit partagée entre les Rwandais et sans exclusive. 9. Mettre en place une commission de vérité et de vraie réconciliation entre les Rwandais. 10. Éradiquer la corruption et lutter contre l'utilisation des fonctions publiques dans l'intérêt propre ou en contravention avec la loi. 11. Établir des stratégies qui protègent la liberté religieuse et autres croyances et les non-croyances. 12. Bâtir de bonnes relations internationales basées sur la confiance et le respect des autres nations, à commencer par les pays voisins dans l'intérêt public des Rwandais. 13. Mettre en œuvre des stratégies qui édifient une éducation de qualité en tant que fondement du développement durable. 14. Mettre en place des stratégies qui visent les soins de santé pour tous en rehaussant le nombre de personnels soignants, en construisant plus d'hôpitaux et en rendant disponible l'accès aux médicaments. 15. Veiller à ce qu'aucune propriété d'un habitat au Rwanda ne soit détruite par l'administration, sauf pour cause d'intérêt du public, et veiller à ce que tous les propriétaires évincés reçoivent
préalablement une indemnisation adéquate conformément à la loi. 16. Établir des stratégies qui permettent à l'agriculteur de planter des cultures selon son choix en fonction de ce qui pousse le mieux dans son champ et l'aider à obtenir de meilleures semences et les conseils de responsables agricoles. 17. Mettre en place des stratégies pour récupérer les ressources financières volées et placées en étranger et absoudre tous ceux qui accepteront de ramener au pays l'intégralité de ce qu'ils auront spolié. 18. Et éliminer toutes les taxes inexpliquées qui affligent le peuple et c'est en premier lieu la taxe sur la propriété traditionnelle des Rwandais. Le mouvement du peuple pour la restauration du Rwanda, MPRR Inkundura, notre vision, instituer un régime démocratique favorisant une économie de marché où les Rwandais façonnent eux-mêmes leur propre économie et déterminent la gouvernance de leur pays dans un patriotisme exempt de tensions raciales et régionales. Notre mission, encourager tous les Rwandais à se lever comme un seul homme et à travailler ensemble pour libérer leur pays. Bâtir un pays sûr pour tous les Rwandais, respectant les droits de l'homme et vivant en harmonie avec tous les membres de la communauté internationale. Devise la paix, la justice et le progrès. Ce que nous ne sommes pas. Nous ne sommes pas un parti politique. Nous ne sommes pas un mouvement basé sur le népotisme, l'ethnie, la région ou la religion. Nous ne sommes inféodés à aucun parti politique quel qu'il soit. C'est à quoi nous croyons. Nous croyons fermement que le Rwanda est un triptyque composé de Hutus, de Tutsis et de Twa. Nous croyons fermement que la paix et la sécurité nationale ne peuvent être atteintes que grâce au respect mutuel des Rwandais et la coexistence pacifique nationale et internationale. Nous croyons fermement que le pardon est plus efficace que la punition et la vengeance. Nous croyons fermement que la démocratie, l'installation de l'état de droit et le respect des droits de l'homme sont les pierres angulaires avec lesquelles le Rwanda doit se construire. Nous croyons également que notre pays ne peut se construire sans une écriture et une narrative de son histoire sans distorsion. Nous croyons fermement que nous avons le pouvoir de libérer le Rwanda de ses démons pour qu'il devienne la fierté de tous les Rwandais. Faisons-le aujourd'hui, demain c'est trop tard. Fait à Ottawa, Canada, le 25 septembre 2020. Les signataires des statuts du mouvement du peuple pour la restauration du Rwanda, MPRR Inkundura, sont les suivants. Monsieur Jean-Paul Ntagara, Monsieur Frank Nzahuragihugu, Révérend Isata Mugema, Monsieur Poutine Luzindaza, Madame Flora Kalenzi, Madame Teddy Umurorwa Rugambwa, Monsieur Alphonse Safal, Monsieur Hortense, Madame Hortense Asifue et Monsieur Ousmane Mouvuzamwaya et en fait Monsieur Jean Dodier Lutaïsire.